Bantu banjye, muraho, mumeze neza? Hano baridufasha nk'ibisanzwe, murakaza neza ku Burezi Rwanda TV, tubahaye ikaze. Hano mbazaniye amakuru ameze neza cyane ajyanye n'ingengabihe y'abanyeshuri biga bacumbikirwa cyangwa se biga baba mu kigo, igihe bazatahira, uko amatariki akurikirana, message babahaye ndetse n'ubutumwa bagomba kwitwaza n'uburyo bagomba kwitwara mu gihe barimo barava ku bigo by'amashuri ndetse bajya iwabo cyangwa se mu ntara. Muhawe ikaze rero hano ku Burezi Rwanda TV, nk'uko twiyemeje kujya tubaha amakuru yose ajyanye na education cyangwa se uburezi hano mu Rwanda, byose bica hano ku Burezi Rwanda TV. Niba bwa mbere ugeze kuri YouTube channel, kanda subscribe, ufungure inzogera tujye tubona igihe cyose, kanda like, tira comment, tubwire uko utekereza ko ibintu bimeze neza rwose. Muri bantu handitse subscribe mukandeho. Iyi ni channel y'Uburezi Rwanda TV mwamaze kugeraho, tubahaye ikaze rero. Ni ukuvuga ngo itangazo ku ngendo z'abanyeshuri, itariki ya 10 Ukuboza 2025, ryasohotse ejo hashije, niyo mpamvu ndibahaye uyu munsi. Murihangana nyine, gutinda bibaho ariko biterwa n'igihe n'umwanya umuntu aba yabonye, ariko byose ni akazi, umuntu aba ahari ku bwanyu rwose, haba hakiri igihe. Hashingiwe ku ngengabihe y'umwaka w'amashuri wa 2025 2026 yatangajwe na Minisiteri y'Uburezi, Ikigo cy'Igihugu gishinzwe Ibizamini n'Ubugenzuzi bw'Amashuri, NESA, kiramenyesha abayobozi b'amashuri, abarezi ndetse n'ababyeyi ko abanyeshuri biga bacumbikirwa bazatangira gusubira mu miryango yabo mu biruhuko kuva tariki ya 19, sorry, kuva tariki 19 z'ukwa 12 kugeza 2025 kugeza ku ya 22 z'ukwa 12 2025. Gahunda y'ingebihe y'ingendo iteye mu buryo bukurikira. Birumvikana yuko tariki 19 nibwo twese tuzatangira gusubira hehe? Mu rugo ku banyeshuri biga bacumbikirwa. Umunsi hano ni kuwa gatanu tariki 19 z'ukwa 12 kugeza uwo munsi wose hazataha abanyeshuri bo muri Huye na Nyamagabe, Intara y'Amajyepfo, Ngororero, Intara y'Aburengerazuba, Nyagatare na Gatsibo, Intara y'Iburasirazuba, Musanze, Intara y'Amajyaruguru. Tariki kuwa gatandatu tariki 20, Ruhango na Gisagara, Intara y'Amajyepfo, Nyabihu na Rubavu, Intara y'Uburengerazuba, Burera, Amajyaruguru, Rwamagana na Kayonza, Uburasirazuba. Ku cyumweru tariki 21 hazataha Nyarugenge, Gasabo na Kicukiro mu Mujyi wa Kigali, Nyanza na Kamonyi mu Majyepfo, Karongi na Rutsiro mu Burengerazuba, Rulindo na Gakenke mu Majyaruguru, Ngoma na Kirehe mu Ntara y'Iburasirazuba. Kwa mbere tariki 22 z'ukwa 12 mo hakazataha Muhanga na Nyaruguru mu Ntara y'Amajyepfo, Rusizi na Nyamasheke mu Ntara y'Iburengerazuba, Bugesera, Intara y'Iburasirazuba, Gicumbi na Amajyaruguru. Icyitonderwa: amashuri arasabwa kubahiriza ingengabihe y'ingendo uko iteganyijwe, bohereza abana hakiri kare. Abanyeshuri bose barasabwa kugenda bambaye umwambaro w'ishuri cyangwa se uniforme igaragaza ko uri umunyeshuri, kugira ngo umutekano wawe utaba wakangizwa cyangwa se nyine kugira ngo ugende bigaragara ko uri umunyeshuri, ubasha no kwitwabwaho. Ikindi hano bavuze ati ababyeyi barasabwa guha abana amafaranga y'urugendo azabageza mu rugo. Hano ababyeyi baba bagomba kubahiriza aka kantu, kuko ababyeyi baba barebwa n'izi nshingano. Hari igihe usanga umwana wanze kumuha amafaranga, ugasanga agiye kuyashakira ahandi hantu. Ye, mujye munibuka kubaha impamba, sibyo? Mujye mwibuka kubaha impamba rwose abana banyu. Ni abacu nako. Abashinzwe uburezi mu turere no mu mirenge barasabwa gukurikirana igikorwa cyo gusubiza abanyeshuri mu miryango yabo no gukurikirana ko amashuri yubahirije ingengabihe y'ingendo. Hano abanyeshuri bahagurukira i Kigali n'abandi bahanyura berekeza mu zindi ntara bazafatira imodoka kuri Stade ya Kigali Pele Stadium i Nyamirambo. Aha nyuma ya saa 9 z'amanywa stade izajya iba ifunze, nta munyeshuri wemerewe kuza nyuma y'izo saha cyangwa se y'iyo saha. Ku bindi bisobanuro mwahamagara 9070, umurongo wa NESA. Ahangaha rwose ni amakuru aba agomba gucicikana mu kanya gato rwose, umuntu agahita yabagezaho amakuru y'ingenzi cyane. Mwebwe ababyeyi, abarezi, ibigo by'amashuri, iri ni itangazo riba ribareba, ndetse kandi n'Abanyarwanda mwese tuba turimo turarera igihugu. So mugire umunsi mwiza rero. Twabanaga ya Robert Official nk'ibisanzwe, ndabashimiye. Bye bye, God bless you, Imana ibarinde.